to the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis who did an amazing job. Kuri Minisitiri w'Intebe wa Pakistani, kuri Field Marshal Munir, mwembi mwatwakiriye neza, kandi nubwo ibiganiro byagize intege nke zimwe na zimwe, twavuga ko byatewe n'abanyapakistani kubera ko bakoze akazi kabo neza cyane kandi bagerageje kudufasha twebwe n'abanya-Irani kugabanya icyuho no kugera ku masezerano. Hano tuhamaze amasaha 21 turi muri ibi biganiro kandi twagiranye ibiganiro byinshi bifatika n'abanya-Irani. Iyo rero ni inkuru nziza. Inkuru idashimishije ni uko tutageze ku masezerano, kandi ntekereza ko ari inkuru mbi cyane ku banya-Irani kurusha kuba yaba inkuru mbi kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bityo tugiye gusubira iwacu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tutageze ku masezerano. Twasobanuye neza imirongo ntarengwa yacu, ibyo twiteguye kuborohereza n'ibyo dushobora kubafasha. Twabivuze ku buryo bwumvikana rwose mu buryo bushoboka, ariko bahisemo kutemera ibintu dusaba. And they have chosen not to accept our terms. Questions? Sir, Nick Robertson from CNN. Precisely what have they rejected here? Can you help us understand it a little bit? Niki nyirizina cyanze? Mushobora kudufasha kubisobanura neza? Well, I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that ntabwo njya mu bisobanuro byinshi kubera ko sinshaka kuvugira iby'amasezerano mu ruhame. Urumva nawe ibintu twaganiriye amasaha 21 mu muhezo, ariko icy'ingenzi nuko dukeneye kubona icyemezo gifatika cy'uko batazongera gutunganya intwaro za kirimbuzi kandi ko batazashaka ibindi bikoresho byifashishwa mu kuzigeraho vuba. Iyo niyo ntego nyamukuru ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi niyo twagerageje kugeraho muri ibi biganiro. Nk'uko mubizi, gahunda yabo ya kirimbuzi uko yari imeze n'ibikoresho byo kongerera ubukana ubutare bwa uranium bari bafite mbere byose byarasenywe. Ariko ikibazo cy'ingenzi ni iki ngiki: ese turabona ubushake buhamye bw'abanya-Irani bwo kutazateza imbere intwaro za kirimbuzi? Ntabwo ari iby'ubu gusa, si iby'imyaka 2 iri imbere, ahubwo turavuga mu gihe kirambye. Ntabwo rero turabibona, twizeye ko tuzabibona wenda. The simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will. Jen? Is there a framework on anything? And also, did the Iranian frozen assets come up, and did you reach any? Hari ibyo mwaba mwumvikanyeho mu buryo bw'ibanze, kandi si bijyanye n'umutungo wa Irani wafatiriwe, ibyo byaganiriweho. Mwageze kuwuhe mwanzuro kuri ibyo? We talked about all those issues, Jen, and we talked about a number of issues beyond that. Twaganire kuri ibyo byose, ndetse twaganire n'ibindi byinshi birenze ibyo. Ibyo nabyo rwose twabiganiriyeho, ariko ntabwo twashoboye kugera aho abanya-Irani bemera ibyo dusaba. Ntekereza yuko twabaye abantu boroherana cyane kandi twagerageje kubafasha uko dushoboye. Perezida yadusabye kuza hano turi inyangamugayo kandi twiyoroheje rwose, tugakora ibishoboka byose ngo tugere ku masezerano. Ibyo rero twabikoze, ariko ntitwashoboye gutera intambwe igaragara. We did that, and unfortunately we weren't able to make any headway. Preston? Mr. Vice President, how often did you communicate with President Trump throughout the negotiations? Nyakubahwa Vice President, mwavuganaga kenshi na Perezida Trump muri ibi biganiro. Hari amakuru yavugaga yuko habaye ibyiciro byinshi by'ibiganiro, hagati yakazamo n'akaruhuko. Mwavuganaga kenshi na Perezida muri ibyo bihe by'akaruhuko, kandi yababwiraga iki mu gihe mwakoraga ibiganiro muvuga ko bitageze ku ntego? Yeah, obviously we were talking to the president consistently. I don't know how many times we talked to him, a half dozen times, a dozen times over the past 21 hours. Yego, twavuganaga na Perezida kenshi, sinzi umubare wa nyawo wenda inshuro 3 cyangwa se 10 mu masaha 21 ashize. Twavuganaga kandi na Admiral Cooper ndetse na Peter na Marco ndetse n'itsinda ryose rishinzwe umutekano w'igihugu. Twavuganaga rwose na Ben Scott inshuro nyinshi twamuhamagaye. Muri makeya twakoze itumanaho rikomeye kandi rihagije n'itsinda ryose kubera ko twaganiraga mu kuri. None turasubiraho dufite ibyifuzo byoroshye cyane, n'uburyo nyabwo bwo kumvikana, nibwo busabe bwacu bwa nyuma kandi bwiza kurusha ubundi bwose. Tuzareba niba abanya-Irani bashobora kubyemera. Murakoze cyane. And we leave here with a very simple proposal, a method of understanding that is our final and best offer. We'll see if the Iranians accept it. Thank you.